Igice cyatambutse mu nkuru warayimutse, twasize Allen amarira ari yose, agahinda ari kose, ndetse na Hirwa yari amaze kubona ibyo amaso ye atari yiteze kubona, asa n'ucitse intege. Ese aho byahereye he? Reka n'ubundi inkuru yacu tuyitangirire kuri Allen ndetse na Dan. Dani aba arimo yinginga Allen, amubwira ati: "Tuza, ndabizi biragukomereye, ndanabizi ko utorohewe, ndabizi ko umutima wawe wuzuye ishavu, ubwoba ndetse no gushidikanya, wibaza ese aho mama wanjye araza kubaho? Reka twizerere mu bushake bw'Imana." Allen ati: "Dan, rimwe na rimwe ubushake bw'Imana bujya budusharira. Ndabizi neza niba mama wanjye arugenda, araza kugenda. Mama wanjye ari kugenda acika mureba, mama wanjye ari kugenda nsiga mureba, kandi already ntacyo nabikoraho, ntacyo gukora mfite, mfite ubwoba, ndakora iki?" Dan ati: "Allen, muri ubu buzima Dani akomeza guhumuriza Allen, ariko akabona nubwo ari kubikora ntabwo we ari kubyumva, nta nubwo ari kubyakira. Ariko ababona nta yandi mahitamo afite uretse kumuba hafi. Ibirwa byose aba abireba, ariko ntacyo gukora bafite. Komeza kwita kuri mama Allen, ariko n'ubundi mu mutwe we agakomeza gutekereza no kwishyiramo ko Allen afite undi muntu. Reka twigarukire kuri Tania, aba yicaye ari kumwe na Latina. Latina atangira kuganiriza Tania, akamubwira ati: "Tania, ntabwo nari nzi ko uri umwana mwiza ugeze ahangaha. Nakubeshye bwa mbere nkubona, nabonaga uri umwirasi, mbona uri umwiyemezi, mbona uri akagome, numvaga nanakwanga." Tania araseka ati: "Latina, ni wowe uri kuvuga ibyo se? Ariko uri gutebya, nizere ko uri gutebya udakomeje unyanga, ubona ndakiyemeza. Ok, mbese reka nemere ko wenda wambonaga nk'umwiyemezi, ubona nirata, ibyo ni byo byatumaga unyanga se?" Latina ati: "Hoya, narakwangaga gusa kubera Evan." Tania ati: "Unyanga kubera musaza wanjye? Nari namutwaye iki se?" Latina ati: "Tania, reka nkubwize ukuri, bwa mbere mpura na musaza wawe. Sha, nari niviriye gutembera njyewe na Rihani, yanamperekeje, ariko ndavuga ngo nageze mu rugo. Nca nyine ahari ryari igeno ry'Imana kugira nyine ngo mpure na Evan. Urumva ngitunguka nsa n'uwerekeza mu rugo, natunguwe no kubona umuhungu mwiza, sha, yambaye imyenda itose, yigunze, ndangije nabonaga nyine byari ku zuba pe, kandi ryinshi ry'igikatu. Ndavuga siko nta mvura yaguye. Ndamubaza niba ameze neza, arambwira ngo ameze neza. Ndamubaza niba yayobye, arambwira ati hoya, ati hano niho mu rugo. Urabizi rero Tania, wanyu ni icyamamare. Ahari sha, siko nuba kivugwa se, ibigwi bye birivugira. Ariko ubundi mu bana yabyaye habuzemo n'uyu n'umwe umusimbura. Kandi ati ariko Evan arakina, njye ndabizi ko akina, ahubwo se buriya mbona yavunitse ntiyazongera akinera. Najyaga numva ariko ngo ni n'umuhanga kurenza se, arumva ngo ni umuhanga kurenza Ali. Ati ntaraseka, atugize ngo iki, umuhanga kurenza Ali? Aho urumva ukuntu uba uri kuvuga we, siko wagira ngo Ali ntabwo ari papa wawe. Kandi ati nyine ni papa, ariko nyine we na Maya nkunda kubahamagara mu mazina, mba numva atari ngombwa kuvuga ngo daddy, ngo mummy. Njyewe ibintu biri common ntabwo mbikunda. Gusa nyine ndabizi neza nava ku gisasiro azakora ibirenze. Mbese ntabwo wabonye ko hari abantu baje kumusura ejo? Bariya rero nabo bakinana. Ati ndashyigiye njye nababonye, ariko kuko nabonaga nyine ntabazi, nahunze nigira kure, nigira kuri telefone njya kwiyumvira umuziki. Ati nanjye ntabwo nari mbizi neza, nabyumvaga, ariko ejo nanjye narabibonye. Baramusuye baravuga ati nakire vuba, baramukeneye. Numva nyine bari kuvuga uburyo ari umuhanga, bavuga ati nakira nuko harimo imbogamizi ashobora kuzamera nka papa we. Nyine bagerageza kumusetsa, nabyumvise. Menya ahari we azaba icyamamare kurusha se, cyangwa se azaba umuhanga kumurusha. Mbona rwose Evan azaba umuntu urenze kurusha Ali. Ati ntacyo ariko se urakomeje? Hari ati ndakomeje da. Ngaho komeza untere story nyine, hanyuma ubwo uramubonye. Ariko ubundi tutararengaho, mba mbona ureba musaza wanjye ukuntu, kandi mba mbona na bwa mbere umbona wandebanaga iseseme, aho ngaho buriya ari watekerezaga ko hari ukuntu njye na musaza wanjye bimeze. Ati na Titania ntakubeshye pe, bwa mbere nkubona naragufuye, bwa mbere nkubona numvise nkwanze, nkugiriye urwango, ntekereza ko hari ukuntu wowe na Evan mwaba mumeranye, noneho ukuntu wamwitagaho, noneho n'igihe namubajije ukuntu agufata, ukuntu nyine icyo uri cyo kuri we, umva uza agiye kubihura, yarambwiye ngo aragukunda, ambwira ibintu byinshi, umutima warandiye. Kandi ati kagira inkuru, none se uri gukunda musaza wanjye? Ati nata ariko se urabaza ibyo ureba? Ndamukunda nyine. Kandi ateguka. Ubu se Evan Ugira amagambo abaze. Urabona uriya muhungu atazakubabaza? Mba mbona ntazi. Wakataje ngo uri mu rukundo. Seriously? Nati ntabwo nzi igihe bizatwara, sinzi n'inzira bizanyuramo, sinzi n'uko bizagenda, ariko nzamutegereza. Ndabizi neza igihe kizagera abibone ko mukunda kandi nawe azankunda. Ati amahirwe masa, banza usenge nyine akire. Undi ati ndabizi azakira, ahubwo Tania, ese basi uzamfasha? Tania ati Latina, njye nta kibazo mfite, ikintu kiba kindaje inshinga ni ukubona musaza wanjye yishimye, ariko reka nkubwize ukuri, nubabaza musaza wanjye sinzakorohera, kuko niwe muntu wenyine mfite kuri iyi si nkunda kurenza ibindi bintu byose, niwe muntu wenyine mpangayikira, niwe muntu wenyine ushobora gutuma nkora ikintu nanjye ubwanjye ntatekereza, ntazi ngo haramutse hagize ikintu kimubaho ngo nakora ikintu kimeze gute. Ibaze ko niyo yaba ari mama wanjye umbyara, aramutse akoze ikintu cy'ubugoryi kuri Evan, nanjye ubwanjye sinzi ikintu namukorera. Ngaho rero ibaze urukundo nkunda musaza wanjye, utekereze uramutse umubabaje, ese nakubabaza bingana iki? Latina, tekereza kabiri mbere y'uko uza muri ibi bintu. Musaza wanjye yanyuze mu buribwe bwinshi kandi n'ubu ari kubunyuramo, yahuye n'ibihanda byinshi ku buryo n'ubu njya nicara nkibaza, ese koko Maya niwe ubyara njye na Evan? Njya nibaza impamvu umusaza wanjye yabayeho ubuzima butari bwiza. Uyu munsi musaza wanjye ntiyize, uretse kuba wenda yaragize amahirwe yo kujya gukina uwo mupira nka Ali. Ibaze ko iteka mpora mfitiye urwango mama, ntazi impamvu mwanga. Ibaze ndamutse menye ibibi byose yaba yarakoreye musaza wanjye, amahirwe agira nta kintu n'iki na kimwe ndamenya, ariko umutima wanjye uhora unyemeza ko hari ikintu cyihishe inyuma, nanjye ubwanjye naramenya ngo ni igiki. Njya nicara nkabona ahari Evan hari ibintu ampisha, kandi na mama wanjye, uretse na Maya na Ari bose, gusa mborana ubwoba bw'ikintu nshobora kuba nakora ndamutse menye ukuri. Ibaze rero niba utari tayari, wishuke umutima wawe, niba uzi ko uzababaza musaza wanjye, bivemo hakiri kare, kuko nkubonye umubabaza n'ukuri ntanakwica. Ntago nzi ikintu nagukorera Latina. Undi ati Tania, ibaze mbaye ndi kubabaza umuntu nkunda kurenza ibindi byose kuri iyi si, ese ubwo urumva namubabaza njyewe niretse? Ese urumva namuriza njyewe ubwanjye nisize? Nanjye ubwanjye naba nibabaje, nanjye ubwanjye naba niteye ishavu. Urumva koko nabitinyuka? Urumva koko nabikora? No, ntabwo nabikora. Ati ntari njyewe aho mbishoboye nzagufasha, sha ngenda nagushigikiye, nkurikije n'ukuntu buri hano umwitaho wamuhangayikiye, ushobora kuba umukunda koko bya nyabyo, ariko naguhaye gasopo, uzababaza musaza wanjye uzabyicuza. Latina, nongere mbigusubiriremo, uzababaza musaza wanjye uzabyicuza. Amahirwe dufite tubiganiriyeho mbere. Undi ati ahubwo reka tugende tujye kwitegura ko mu kanya turataha. Ati natse turajyana nawe. Nawe uraduherekeza? Undi ati why not? Gute se ahubwo ntasigare? Ni itegeko, icyo ntabwo ari ikibazo wakabaye umbaza. Barahaguruka bakajya kureba Evan, bagerayo bagasanga yicaye, ariko ukabona Latina arakomeza kwitegereza Evan cyane, mu maso ye huzuye urukundo rudasanzwe. Tania ahera akabaza Evan, akavuga ati ariko se ubundi Evan, niba dutashye kwa Ali na Maya, dutashye hehe ubundi? Ko nabonaga kare bananiwe kubyumvikanaho, ko turajya kwa Lydia, kandi kanya ngo turajya kwa Ali na Maya, mwemeje he? Lydia ati Tania, tugiye mu rugo, ngiye kuba nitsa kuri Evan, namara gukira nibwo azagaruka mu rugo. Tania ati ariko urabyumva turajyana, ntabwo njye naba ndi ahantu umusaza wanjye atari. Lydia ati nta kibazo bana banjye, mwese muri abana banjye kandi mwembi ndabakunda. Tania ati ubundi niwe shangazi wanjye, ubundi niwe wanjye, wowe uranyumva, uvaneho Maya aba yantesheje umutwe, noneho hariya hakubereyeho Ali, wagira ngo umutwe wiwe barafashe bashyiramo iburo barafunga, arawubannye koko. Lydia araseka avuga ati ariko se Tania, abo bantu uvuga uzi ko ari ababyeyi bawe? Tania ati shanga ibyo byihorere bantu, yewe n'ubu sinjya nizera ko Maya yaba ari mama wanjye, sinjya nanizera ko Ali ari data, menya baranyadapuse, niba atari njye badapuse ashaka kuba ari Evan. Evan araseka avuga ati ariko se Tania bwarasose bwarayaze byakugendekeye gute? Tania ati nyumvira Evan wanjye, cyangwa uri kunyumvira? Urabona umusaza wanjye atari kunyiyenzaho, urumva ukuntu ari kumbwira ngo bwarayaze? Evan ati none se butayaga, wakuze urerwa na mama, nta wundi mama wawe uzi, byanditswe ko uriya ari papa undi ari mama, byanditswe ko bafite abana babiri, hanyuma bakwadopse ryari? Tania ati niba bataratwadopse kuki batabyaye abandi bana? Ubu hakabaye hari akandi karumuna kanjye nangwa agasaza kanjye. Lydia ati buriya niko babishatse, gusa muri abana banjye, ukuri kwa byose guhari, muri abacu mwembi. Witekereza ngo barakwadopse, babaye barakwadopse se ubwo naba ndi shangazi wawe gute? Tania ati uzi n'ibindi shanga, tugiye kuzajya gupimisha DNA. Lydia ataka nakumva, ariko ubundi ni ibiki byagusajije ko mba mbona uba ushaka gucukumbura utuntu twinshi? Tania ati byihorere, umunsi namenye ukuri nzakubwira. Mba nibaza utubazo twinshi, mba nitegereza nkareba Maya nareba na Ali, nkabona rwose wagira ngo ntabwo ari ababyeyi bacu. Umuntu muzima afata umwana akamujyana iyo ngiyo, akamara imyaka n'utwaka yaranze ko agaruka mu rugo. Uzi kugira ngo ngaruke naje Maya atabizi, yaza kuba abizi umenya hariya ari kuncamo kabiri. Ariko se ko nanjye rwose nshaririye ra, nanjye ko ndi kasha, nanjye ko niyizi. Lydia ati nshimye ko ubizi, Mwana wanjye, icyo nicyo ngukundira, uvugisha ukuri pe. Bakomeza kuganira. Amasaha yo gutaha aragera, araraza shyira mu modoka. Bakerekeza kwa Lydia, abagezayo agasezera akigendera akahabasiga. Tina nawe ashira akanya agasezera agataha. Evan na Tania bakomeza kuba kwa Lydia, iminsi iragenda ikicuma, Evan akoroherwa, yewe anameze neza. None ahasigaye abasha kumwenyura kubera akaba ari kumwe na Tania, bagatemberana, Tania akamujyana ahantu hose, mbese ubona hari ibyishimo kuri aba bombi. Ariko n'ubundi bagakomeza kwibera kwa Lydia, cyane ko ariho haba habahesha amahoro. Umunsi umwe rero Evan ari bujye mu myitozo, cyane ko aba yarakize, akagaruka mu bintu bye ashaka gutera ikirenge mu cya se. Ari bujye mu myitozo, umuriro uba wagiye, telefone ye yazimye, ndetse n'iya Tania nta muriro uba urimo, kandi agomba kugenda, kandi ntagende nta telefone. Lydia aramubwira ati mwana wanjye akira iyanjye, urasanga iyawe twayicaginze, umuriro nugaruka turabyitaho. Evan ati none se wowe urasigara utari kuri rezo? Ati it's okay mwana wanjye, nta kintu n'iki na kimwe nakora ku bwawe. Amuhereza telefone. Undi akagenda, aragenda akajya mu myitozo ibisanzwe na bagenzi be bakabikora bikagenda neza. Sasa amasaha yo gutaha aragera, Evan afata bluetooth agakonekita kuri telefone, agatangira gukina umuziki, yenda yumva utuntu twinshi kuri telefone, ari nako yisetsa hagati. Ariko noneho shangazi wanjye ni igitangaza k'izi ndirimbo kweri, indirimbo bari kumva, rebera nk'indirimbo afite kuri telefone. Ati muramubwira ngo downloading indirimbo, akavuga ati ariko z'ubundi nizi downloadinga yayinije by'amasaha ntago azazumva, reka nihangane mpfe kuzumva. Shyiramo akagenda azumva, ariko yumva ari za karahanyuze gusa, n'izindi ndirimbo zitajyanye n'igihe cyaba Evan, ariko akihangana akazumva. Uko arimo yumva agera kuri record, kumva record ya Lydia n'undi muntu uri kumubwira, ari kumubwira ati Lydia ntabwo nari nkibana na Ari, ajya kubisimbuka ndavuga ati ariko si uyu muntu ko ari ku Kubwira shangazi ko yari atakibana na Ali ni ibiki? Asubiza inyuma. Ngo yumve neza ibyo ari byo, akumva record igira itya iti: "Lydia, numvaga atari ngombwa kubabwira uku kuri, ntabwo byari ngombwa kubabwira ibyo ndi kunyuramo, ariko sinari nkibana na Ali. Ali yarampemukiye, Ali yamfashe nk'ibita, sinzi ukuntu nabikubwira Lydia, ariko Ali yaranyanze." Lydia ati: "Se Lina, Ali yakwanze ate? Byagenze gute?" Lina ati: "Lydia, Ali yashatse undi mugore." Njye na Ali ntabwo twari tukibana nk'umugore n'umugabo, ariko Lydia, ndagusabye, ndakwinginze, uzite ku mwana wanjye. Narwanye kuri uyu mwana kuva namutwita, urabizi ibihe bibi byose nagiye nyuramo. Nkimara kumenya ko ntwite, Ali yabanje kunyihakana, Ali yanteye ishoti. Ansaba yuko nakuramo iyi nda, ariko ndabyanga. Urabizi uburyo mu rugo bantoteje, naraburaye, narabwiriwe, naraye mu muhanda. Naho ibyo bidahagije, maze kubana na Ali, tumaze kubana nawe ntiyigeze anyorohera. Nanyuze mu buribwe ndi kurwana kuri uyu mwana ntwite. Ubuzima bwanjye niyo bwarangira, ariko umwana wanjye akabaho. Lydia, nazagira agahinda umwana wanjye aramutse atabayeho kandi naramurwanyeho, nanze gukuramo inda nk'abandi bakobwa. Naremeye murwanaho, nshwana na tata, basaza banjye baranyaga, nasigaranye Hirwa wenyine, nawe wabashaga kunyumva. Kandi ndagusabye, umwana wanjye uzamwite Ituze Evan, umwana wanjye uzamwiteho. Bari gusaba ko umwe muri twe bamurokora, ariko ndagusabye muhitemo ko umwana wanjye ariwe ugomba kubaho. Njye niyo ntabaho, ariko umwana wanjye akabaho." Lydia ati: "Nina, wabitekerejeho neza?" Undi ati: "Yego. Ikindi kandi ugende hamwe nabaga urebe mu kabati, harimo ibyangombwa by'imitungo yose cyangwa se ibintu byose Ali yari yaranguriye byanditse mu mazina yanjye. Umwana wanjye namara gukura uzabimushyikirize, azatangirire kuri ibyo. Sinshaka ko umwana wanjye azabaho nabi cyangwa se agasabiriza. Umwana wanjye uzamurinde Maya, kuko ndabizi neza ntazamukunda. Umwana wanjye uzamwiteho kandi uzamuha urukundo nakagombye kuba muhereza. Uzambabarire umbere aho njyewe ubwanjye nzaba ntari." Evan atangira kurira kubera ibyo aba ari kumva muri record. Akavuga ati: "Ndi kurota, numvise neza Ituze Evan, uyu muntu ari kuvuga yaba ari njye? Nina ni muntu ki? Maya, ese man, ibintu numvise ni ibiki?" Evan biramucanga mu mutwe, bikamuvanga, agatangira kwibaza ku bintu yumvise, atangira guhuzahuza utuntu, avuga: "Se Maya ntabwo ari we mama?" Uyu se yaba ari we mama? None se Ituze Evanika ari njyewe? Ibi ni ibiki? Biramucanga. Nta kindi kintu akora, ataha yihuta bwangu bwangu. Akigera mu rugo nta n'ikindi kintu aravugana na Lydia, aramubwira ati: "Shanga, ndashaka kumenya Lina ni muntu ki? Ese yaba ahuriye hehe nanjye? Ese hari isano njye nawe twaba dufitanye? Ese ahuriye hehe na Anne? Ese ahuriye hehe na Maya? None se ahuriye hehe nawe? Nshaka kumenya who is Lina." Lydia ahera ko yikanga, ukabona agize ubwoba bwinshi. Inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha. Ese aho Lydia ari bubwize ukuri Ituze, nangwa arakomeza kumuhisha? Ese namubwiza ukuri biraza gucura iki? Inkuru yitwa Warahemutse. Njyewe nitwa Atete, nijya yandika kandi ni nanjye uyibagezaho.